nishimiye kugera bwa mbere muri studio za BNB FM. Turishimye cyane kabisa kubana nawe. Nanjye nuko. Eh, ase bite ko nabonye inyama ni ya yindi yaha. Ubuse ukura ukuruba ukura buwayini. Iwayini niyo ukwisaza igende iryo hakurusha. Ko mbona wagira ngo ufite imyaka fizike yawe 20 na Kwenye jari kumusportifu na asaza. Hey. Inayo mavu ngunda kubwira abantu benshi bavuga bati uyu ni umusaza n'umusaza mujyajinge mu kibuga. Mujyajinge mu kibuga. Eh, nibimunanira abari kuzavuga ko ari umusaza. Hey. Bazakurikirana ama match maze iminsi nyina nibo bazavuga bazajyajinga bavuge bati uyu ni umusaza cyangwa ni umujene. Imyaka ni imibare. Mukanya mujyejeje uyu musaza, uyu ni umusaza. Naga imyaka ari imibare gusa uyu ni umusaza shehe ni umusaza uramushigije imbona ari ikanze imyitozo ihoraho imyitozo ihoraho n'ubu tuba turi mu kiruhuko ariko kuba ari akazi kadutunze urakora buri gitondo mbere yo kugira icyo ukora cyose urazinduka kabanza ugakora imyitozo ubundi ukabona kujya mu zindi gahunda kubona kujya mu zindi gahunda harimo no gucungana n'imirire Sijya ndivya ya sidiki cyabyukira kuri kinazi. Ngiye mbwira abantu benshi ko nagize amahirwe narongo mu sportif kazi. Hey. Abazi ibyo abasportif bakeneye. Hey. Ubu mu gitondo gakomara kama mbere yo kwika kandi karimo amata, hey. Karimo nido. Uvuye mu myitozo. Eh hey, wasaza utese. Nako wasaza. Mugiraneza Jeam Baptiste rero tukaba turi kumwe Migi n'umukinnyi w'ikipe ya KMC mu gihugu cya Tanzania niyo yakiniraga niba kiri mu bwo ngubwaraza kuza kubitumenyesha kurushaho ariko abantu benshi Migi baramuzi ndanizera yuko hari byinshi bari buze kwifuza Sidike kuba babaza uyu mukinnyi wawe wa kera No mukinyi we gute. No mukinyi we gute nakusaye ndabiri byose mushaka. Eh baza kumumenya. Baraza kumumenya Migi. Eh Migi nizina ariko wa mugana ari kintu gikomeye hano mu Rwanda dufite. Kumva izina ryazamutse ari muto imyaka gakina imikino imyaka yakinye mu kiciro cy'ambere hano mu Rwanda. Kadutangira kumwita mu musasa arakuze ariko ntago uri mukuru nkuko bivuze nyine Migi naramutoje kera waramutoje yego kandi uvuga ngo uri muto oya eh urabyemera ndabyemera n'uko abasaza ari benshi kuri plato eh azaza ari benshi kuri plato tuzatugenda duko duhura n'abantu babazi bagenda babavumura so Migi bite rero mbere na mbere amakuru yawe bimeze gutse mu gihugu cya Tanzania kugeza kuri ubu murakoze jarike migimeze neza nta kibazo nkuko wabibonye andi mu biruhuko nyuma yaho championa muri Tanzania dusoreje tugasoza no kumwanya mwiza wa gatanu wenda tutita ibibazo club cyangwa se ikipe yacu yagize ariko meze neza ndi mu biruhuko nta gihindutse nitegura gusubirayo nubwo wenda amasezerano yange yarangiye yego ariko mu biganiro byibanze twari twagiranye bifuzaga yuko nasubirayo ariko nanjye hari ibyo mbasaba kuko hari ibyo bataranyuzuriza nubwo narangije amasezerano ariko ibyo twari twumvikanye mu masezerano yashize ibyinshi ntago babikemuye hari promise bari bamaye cyane cyane nka recruitment nabonye igice bandimo umushahara w'amezi ubu na 3 bandimo bonus enye ibyo byose twumvikanye yuko nta kibazo nakongera amasezerano ariko mbanje kubona ibyo bari bamfitiye noneho ibyo nasinyira akaba ari byo ntegereza ibyo wasinyira akaba ibyo wategereza naho ngaho twagereje gusa umunsi wejo ejo hashize naganiriye na perezida wa KMC yari yagiye mu biruhuko nawe mu gihugu cy'u Burundi ambwira yuko bitarenze muri iminsi 2-3 turi bube twarangije ubwo ntago ndamenya aho ndi kugeza ubu ngubu 50 ndi muri KMC 50 ndahandi nta uri free agent of course abantu bazi ko Migi bamwe rero nubuga nabonye ari n'abantu banyandikiye dushyiraho amaposte ko turaza ko turi kumwe nawe abantu bati ntawe tuzi ko Migi agikina bamvuga ko Migi arashaje Migi isezo akinye match zose oya isezo ntago nakinye match zose fazare nakinye match zose fazare turunza kugira akabazo k'imvune gatoya bituma hari nka match zigeze nko kureshesha tu cyangwa se zirindwi niba nibeshye ariko nabwo zimwe na zimwe ahumviriye mu mvune nazagamo nsimbuye nkakina ariko inyinshi narazikinye nka 80% cyangwa 70% aya mashoke ya tuvuge nko yanga na simba
mwayakuye amanota ngana iki Simba yadukuye amanota yose atandatu faze na faze returu abantu banagize amahirwe yo gukurikirana umukino wa KMC na Simba Migi egera mikoro abantu baravuga ko batakumva abantu bagize amahirwe yo gukurikirana match yacu ya KMC na Simba muri fazare ni ngiye wacaguye nka man of the match cyangwa umukino w'umunsi umukino w'umunsi yego fazare turu badutsinze 2 ku busa ariko Yanga ni ikipe dushobora cyane nasezi ishize Yanga twayikuye amanota 4 twayitsinze muri ale tunganya muri returu yose warayikinye mikino narayikinye ariko isezishize fazare yadutsinze 2-1 nayo narayikinye match narayikinye returu turanganya kimwe kuri kimwe twongereho ko muri ekipe yawe ya KMC niwe su kapiteni yo tubona amafoto wambaye igitambaro cya kapiteni nibyo kapiteni wa ekipe ni Juma Kaseja ngiyewe ni nge umwungirije yadahari ni ngewe ubucyamba yani ivyo nazunguza kiswahili cya ubongo kiswahili narakimenye cyane kuko nuko maze imyaka 2 muri KMC ariko navuga ko ari nk'imyaka 4 muri Tanzania kuko nabanje muri Azam voilà yabanje kuba muri Azam mbere ejo ndumva ko numukinyi kina deje kandi wa mujini Ah, jini. Migi muzi akina tambaye inkweto mu mikeke. Nibyo kase. Ahereye mwizamu. Donc c'est quelque wakuze ni kureba. None umuntu uzi cyane Migi ni umwe mu bakinnyi muri generation ye azamuka ntago tumutake kuko ari aha ngaha ariko umuntu wese baginyamirambo izina Migi wo mwana umuntu yaramwumvaga. Wenda hariho nabantu baheraho uko kumenyekana uri muto yabyakubereye byiza ariko no kurundi ruhande kuberako ntago winjiye mu ari umuntu injira mu mupira ugasanga tumumenye afite nk'imyaka nka 25 27 kuberako se runaka yakoze sidike kubera umukino runaka yitwayeho neza ugasanga abantu baratekereza yuko ari umwana kandi mu byukuri wajya kureba ugasanga ni mukuru ugiye ubona yuko nino champion ijya kurangira abakinzwe bavuga ati aba bagakwiye kuba bagiye gukina muri U23 tugasanga imyaka barayirengeje ariko Migi Haruna n'abakinyi binjiye muri mu mupira kubera tarayaba abantu benshi bahita batangira kubavuka even ni nyuma yawo nabayiranzi babakame bandori bonaga yuko barabasore baza umupira ataranajya naho ngaho ngewe ndafite amahirwe yo kumumenya ataranajya naho nizo zaracenese ataratangira no kwikinira Migi abantu bamuze ari umwana muto nkoshe yavuga akinisha ibirenge cyane ara kumumena buraha kumumena inyuma yari razamu winjira habaga amabuye menshi tubuye ni ikipe ya KMC kinamubwo bari kuri YouTube barimo barayibona habaga utubuye twinshi no kuwakinira byari bigoye cyane ariko kuyasanga Migi saa 8 birenge kandi yambaye ibirenge arimo arakinira Jeje twavugaga mu kanyanzu kuba abana kubasha kugera ku kibuga kubona ikibuga bagusaba kuko ntago yari yari yemerewe kwinjira mu mumena abaga arimo Kiyovu irimo ko imyitozo migari inyuma n'abandi bana benshi ho ku mumena ariko stil ukumva baravuga ati harakana hano kitwa kanukana ndagira namumenye cyo mu myitozo y'urucaca bati uyu mwana witwa Migi agenda sadike ntanaguciye mu ijambo yewe nari nuri ikibuga yego noneho igihe cyose nabaga ndi mu kibuga umwanya wose nabaga mfite nabaga ndi hariya muri setane mu kibuga ni naho byavuye wenda mbibutse akantu gasekeje ariko katana ariko abantu bakunda kuvuga urabizi wowe kumumena urahazi cyane ku kibuga cya Kiyovu habaga ihene zakundaga kurisha inyuma y'ikibuga sasa kubera abantu bose bazaga kenshi uje ansanga mu kibuga ndi hari inyuma y'izamu akabona ihene bakavuga ngo ihene ni izamu kuko abantu bose bari bazi uwo mwana witwa Migi kabisa umuntu wese wazaga muri stade saa 7 saa 6 yashoboraga kuba yansanga magasanga harimo Migi ni ihene bakavuga ati ni umushumba wazo ariko mara abantu rujijo yuko izo hene ntabwo zari zanjye bose ntabwo zari zamukecuru nubwo mukecuru yatunze ihene gusa ngeze no muri APR baje kubibwira afande minister James Kabarebe sinzi umuntu waje muri brage kuko yazaga mu myitozo baravuga ati reka mwigiburiya ni numutunzi ukomeye tafite amahere afande arambwira tuzanyegere nkugira inama nazibukireze kumumena nereze kumumena kuko bamugenda ihene za Migi yari abantu bajyaga bashyiramo n'itapi zarayinga yinga zikaza gukurisha kitapi
ukumva ngo nagwe te kuzirambe neza hene neza ko ari ari mu rugo ari nyumbani izo hene zaba zarizo waje kumenya zarizo kwa ari hene zarizo umuturanye no mu mwe twari duturanye ngira ngo ni nuwo muri famiye yabahomborenga niba ntibeshye eh no mu mama wari utunze hene nyinshi cyane w'umuturanye wacu izina rye ubwo rero wazaga mu kibuga wese yasanga abakinyi ba Kiyovu ndibuka Kiyovu ikirimo ba coach Eric abo bubita ba Kubirevis twe twakinaga inyuma y'ikibuga nari numura amaseri muri Kiyovu buri narakwibuka eh naramasaga mu kibuga umuntu yarazaga niba Kiyovu itangira tize saa 10 nge nageraga mu saa 7 nkaba ndimo gukina ni kibansangamo ndumwe ni hene bati wa mwana uragiye hene yazanye hene se niho abantu biswe bakanyama yayi aba Axel Karangwa sinzarere ati nange nari nzi ke nari zabe nubu kumumena iyo hari mihene itizi hene ziwabona migi izere z'abamigi zanze kureheke zanze icyo kintu kumumena nubu arakivuga so ni Mugiraneza Jean Baptiste rero turi kumwengira ngo abari kuri YouTube baragenda bareba ubwo namafoto yamwe namwe hari amwe ikipe ya KMC biragaragara yuko arakina kuko na nabakinga 11 bababanjemo na ama lineup biragaragara rero yuko Migi aba arimo muri abo bakinga 11 eh abakinga 11 Mugiraneza aba arimo ni ikipe ya ni ni Isto Kigali yo ni ikipe ya Nyarugenge ya hari ni Isto Kigali ya hari ni Nyarugenge ya hari Kinondoni burya ni eh ni Nyarugenge ya hari Kinondoni wa mugane ni eh Kinondoni kazi ka Dar es Salaam Migi bari baguhindurira umwanya wo gukina tujuru akina poste numero 6 ekada uriya nabaye umutu travo niko bajya bavuga muri KMC mu minsi yashize cyane cyane nk'umukino wa zamu hari imikino igeze nko muri 6 nakinye muri axe centrale ugakina no muri axe cyane rwose umutoza aranambira atahubwo ebana twagize amahirwe hari imikino 6-7 nakinaga muri axe kabisa bitewe nuko hari umukinnyi dukina nabita Vincent Kikupe yego wavuye muri Yanga w'imisatsi myinshi bamwita Danta abantu baramuzi Danta agira amashoke menshi kandi akunda kubona amakarita atari ngombwa ugasanga babuze indi option ugasanga ndahakinnye ni difference ikikugora niki nibikuvuna cyane nta na kimwe ariko muri axe niho navuga yuko nabonye horoshye kuko iyo ubasha kuvuga yes yes koma commanding commanding biroroha cyane kuko ngenda babwira hajya mpagarika b'imbere yanjye mbafite nange inyuma yanjye umuntu w'umusinia uri côté droit côté gauche côté droit mbafite kaseja kaseja aratworohereza cyane n'umuntu uvuga cyane wibeshya gataka gukosora Migi garuka gutya nange nkapanga b'imbere yanjye biranyorohera cyane mbabona ariho byoroshye okay so reka rero na mbere yuko ari buze kugenda dufasha tuganira ariko nawe tunagenda tumwerekezaho turaza kugenda tunabivangamo nibyo umupira w'amaguru ahangaha iwacu Mugiraneza wenda nibyo koko uri umwe mu bakinga ibazwe cyane mu mupira w'amaguru ariko harimo abantu bose generasi yacimo imyaka myinshi nagonda abantu bose bahita bumva Migi bahita bamumenya neza nk'uko wenda Sidika kuzi nk'uko Eric cyangwa Jarike twaba tukuzi Migi tunyuriremo bite bya Mugiraneza Jean Baptiste umwana wo kumumena yaje kwisanga mu kibuga wenda twihuta kuko akenshi na wagiye uca hirya no hino ibyo wagiye ubigarukamo urakoze cyane Jarike nk'uko ubivuze navukiye kumumena mu byo gutangira gukina umupira natangiye nyina mu muhanda nk'uko nabibabwiye yego nagize amahirwe yo guturira ikibuga igihe cyose mboneye akanya urumva hari igihe cyari kiri w'abanyeshuri bigaga gongnike bamwe bakiga mu gitondo abandi bakiga nimugoroba nigaga kukivugiza ugasanga niba ndi bwiga ikigoroba mu gitondo nabaga ndi mu kibuga nkakina nkabatanguranwa n'amasaha yo kujya ku ishuri saa 6 zagera nkagenda nkakaraba ibiryo byabo byabonetse okay ukabifata ukajya kwiga saa 10 ngataha nirukanka cyane nza kureba imyitozo ya Kiyovu kuko nari umukunzi wa Kiyovu mu gutangira gukina umupira rero abantu benshi bagiye bambona ku kibuga hariya kumumena nyinisha ibirenge ariko mfite n'amagara make cyane niho abantu benshi bagiye banyifuza bakambwira ati kwa waza ukajya mu ikipe yacu harimo nk'umusaza kanamugire ko cyakanamugira yaranyifuje cyane yego anjyana muri kade ya Kiyovu ari abana batoye cyane babara amaseri twara amasaga kuma match ya Kiyovu Sport narabikoze mbikora hafi nk'umwaka umwe
nibwo yive yaje ahita mfata rwasamanzi anjyana muri cadre ya jeunesse nyina muri cadre ya jeunesse nyirangiza primaire kukivugiza batwibutsa bamwe mu bakinyi bakinya muri jeunesse kuko abantu benshi bataze abo bakinyi la jeunesse cadre iri ya cadre yawe ya cadre nari ndi kumwe na barwaka uyu Mabobo, Mabobo uyu DJ, DJ Mabobo. Kwa rakina na gari n'umukinyi tugenderaho cyane. Hari harimo ndibukamo Mabobo, ndibukamo Rwaka, abandi bagikina nduva abenshi nabibuka. Oya benshi no. Kime buri ari. Kime ari hejuru. Hejuru yacu bo bari muri junior twe turi muri kadi. Ubwo urumva nyina muri kadi ya la jeunesse ijyamo, Edamur twarakinanye. Yego. Nabakinnyi benshi nuko wenda bamwe ngenda mbibagirwa ariko abenshi nta nubwo bari nagikina yego njya muri cadre ya la jeunesse ariko kubera nari mfite nagendaga nari mfite guhozaho nayikiniye umwaka umwe nyibera na top scorer nakinaga kuri attaque icyo gihe ari umwataka ari umwataka na sitika ndokrita nari umwataka nari rutayiza nari umwataka hari turunwa y'abana yabaga ya organizwaga na Ferwafa yego cyo gihe ni naho twahuriye na bayiranzi iranzi iwe yakiniraga Esperance yego twahuye finali ku mahoro tubatsinda bitatu kuri kimwe tuba champion noneho ni nge warangije mfite ibitego byinshi 16 ndakeka bahise banzamura muri junior ya la jeunesse junior ya la jeunesse ndazamuka tugezemo nabwo ntago twatinzemo uwo mwaka ariko icyo gihe cyane habaga hari cadre hari junior hari na equipe ya mbere ya la jeunesse na equipe yakinaga idafite ibyo byiciro icyo gihe ibyo byiciro byo byari bihari none icyo gihe izo competition wakinaga zari competition zimeze gute zategurwaga nani ni Ferwafa niyo yaziteguraga kuko twabaye aba mbere baduhemba ya myenda ndabyibuka president wa federation yari afandisiza kayizari yego baduhemba ya myenda yari yarasotse ya Adidas bavuga ngo ni myenda ya Ferwafa baduha amagodio ibintu nk'ibyo bahita banjyana muri junior nyijyamo uwo mwaka bahita batuzamura turi babiri nge n'uwo bitaga Jaberi batujyana twari abataka babiri ba junior nibwo bahise batuzamura tujya gufasha deuxième division ariho bakime bari ba Yusufu Kabishi bari muri deuxième division batuzamura turi babiri tujya kubafasha turagenda turabafasha uwo mwaka twanatozwaga Abdul Gakara nti harimo na bakime oya Abdul Gakara yari revo yo hejo yari muri Rayon Sport yari muri ubwo turazamuka tujya kubafasha uwo mwaka duhita tuzamuka mu kiciro cya mbere nta hantu namwe mu byiciro byose nigeze mari imyaka ibiri muri cadre umwaka umwe njya junior umwaka umwe deuxième division mitanzamu ku mwaka umwe premier division ubwo premier division mwagezemo ryari niba wibuka neza sinzi ko nibuka nago mbyibuka neza ni iyo match twakinye na Renaissance nabwo bakamari bwa kizamuka ubwo si bibi ni 2004 2005 of course birashoboka tuhita tujya mu kiciro cya mbere ebana bigenda neza coach Yves ama confidence twari dufite Baptiste yatozaga ndakeka ni Rayon Sport ariko akaza kudufasha yafashaga jeunesse agasimburana na coach Eric coach Eric bose bakaza kudufasha tubakura experience nkigera mu kiciro cya mbere nakinyemo ndakeka no umwaka umwe umwaka wa kabiri aperiza kudushaka turi ngewe na Rambere nyakwigendera muri umuna wa Claude Shimwe baza kudutwara muri la jeunesse turi babiri president wacu yari Boniface Abimana uyu wakoraga no muri Ferwafa Boniface president ari Jules Karisa yari na SG wa Ferwafa cyo gihe aperije kudutwara badutwara turi babiri biteguraga Champions League ni aperi yari irimo ba Jano ba Manfred ariko icyo gihe nari ntangiye kujya mpamagarwa mu ikipe y'igihugu agenda ngabafasha imyitozo bakanyera imina aperi maze kunyifuza aho wenda gato tutaguciye mu ijambo umuntu kwibukije sinzi niba wenda wari wahageze ariko na waba nihe wahuriye na ya gosi ya cup giye mujya muri Sweden mukagaruka aho ni nyuma yaho gosi ya cup twagiye muri gosi ya cup ndakeka ni 2007 aho ngaho haracha ni nyuma ni imbere ahubwo kuko 2006 ndakeka kuko gosi ya cup bantwara nge nago nari mu kipe Paruma Grene ya seleksiyoni. Ahubwo Sidike niba byibuka neza bampaye ishuri kuresi barando krisi bankura sezike njya kuresi njya gutangira yo mu wa mbere secondaire ariko banjyanira
aya marushanwa ya interscolaire ya twakinye match na Sezike niyo yari derby esi na Sezike tubatsinda Sezike yari fite ba Roma mi bandi nange barando iyo derby yari ikomeye yabaga ni match ikomeye cyane bakaga final Sezike cyane yabaga ni match muri ibuka neza iyo match ni twatsinze igitego cy'akabiri byabaye kimwe kimwe mu minota ya nyuma tsinda igitego cy'akabiri bitera n'imvururu cyane abakurwa sinamenya yuko umutoza Parma Grene yarebye iyo match yaraje kureba iyo match yaraje kureba iyo match n'ade byiboka yarahariya yari yaje kwireba ari kumwe na Hassani baza kureba match sinabimenya ngira match nziza mu gitondo hari samedi dimanche nigira mu mikeke nk'ibisanzwe lendi ngiye kwishimisha gutera ibiraka oya ntaka yari kipe y'abasaza kipe yakuye no kujya kwishimisha naho nakinaga mwizamo yo yagaba abasaza bagushyiraga mwizamo bari babuze umuzamu banshiramo babona meze neza niki barambwira ati wa mwana wige uza buri gihe kuko ndanabashimira imikeke buri hari no mu bantu bamfashije banguriraga inkweto nta bushobozi nari mfite rimwe na rimwe ntangiye kwiga bataranyi batarama ishuri ry'ubuntu bakanyishurira ishuri baramfashije cyane bakina karike ba karike bose ubita president frame nuko rero Kocha Parma Grena za kurea mache sinabimenya kuchiumge runja mumicheche ngibisanzwe lendi njia kuishuri. Njia kuishuri bije zemuri rekreasyo nibigo na jie kona mbona prefet de zetide huko ukure esi uvitaga Kasimu Yusufu. Kasimu Yusufu. Muri Uganda njirango? Oh, yarahari. Samdi detante. Kurira. Samdi detante. Kangukira ndumwe Faruka no rekanze nda yakomeza migi turaza aza kunkura mu ishuri araza bwira prof ati tukeneye migi aze mu biro byanjye tagenda ngeze mu biro ahita mbwira ati zana nibintu byawe byose amakaye yawe niki uze ndakubwira igikurikiyeho yego subira muri classe mfata amakaye yanjye ariko nari mushya abanyeshuri bose bataramenye urumva nahageze nka vendredi niga vendredi samedi nyine interscolaire rendi nibwo nari ngarutse abanyeshuri tutaramenyerana noneho bitewe n'ukuntu nabatsindiye igitego cyakuyemo Sezike bose babonye mfasha amakaye baratungurwa igise bahise bamwirukana bimeze bite nange sinarinzaho ngiye umutima urandya n'iki nibaza ukuntu banyirukanye umunsi wa mbere ariko siko byari bimeze kuko nageze mu biro nsangamo uwo bitaga rekera u James yakoraga muri Ferwafa yego bazanye na ya taxi minibus ya federation itwawe n'uwo bitano ni ya nuru bahita bambwira ati Migi umutoza Parma Grene yavuze yuko yagukurikiranye imatch ishize witwaye neza ugomba gusanga abandi muri camp babaga muri Ferwafa niho equipe nationale yakoreraga ubwiye umwiherero yego ndabwira neba nta kintu na kimwe mfite barambwira ati tujye mu rugo ntacyo kumumena ndagenda fata utugodiyo nk'ibisanzwe Nzane jezi oya jezi uzazisangayo. Tagenda bahita banjyana ndarya babonaga of course imeze nk'umuntu ufite inzara. Bahita banjyana bama ibiryo muri Ferwafa hari umuma muteka turarya tumaze kurya. Abandi bagiye mu myitozo njyewe bahita banjyana kuri immigration. Yego. Bajya kunshakira passport. Ngo bari bamazemo hafa amezi atatu basigaje icyumweru kimwe ngo bavoyage. Abandi bari bamaze amezi atatu. Yego. Tagenda umunsi ukurikiye maze gukwakirwa passport ni iki mugiye nyitegereje duhita dukina match amikare na APR yabatitas muri amani iki turakina tunganya kimwe kimwe ku mahoro nagize match nziza cyane umutoza ahita ambwira ati itegure uri mubo nzajyana muri Sweden kwitegura under 20 mwe twateguraga hano 2009 baba mbimbwiye gutyo nari narurira indege niki bazana mama wanjye aza kunsinyira kwemewe ko ngenda ibikenewe ugiye muri Sweden ikenewe byose barabidukorera ariko nge kuko nari naje nyuma abandi barabakoreye booking ngewe ntago najyanye nabandi twahagurukanye ikanombe tugera Nairobi tugeze Nairobi abandi barakomeza yego nge biba ngombwa ko ndi burindira indi ndege iri buze nijoro twageze mu masaha 12 za nimugoroba ngewe barambwira bati Migi urahaguruka saa 3 z'ijoro nubwa mbere ngiye mu ndege usigaye Nairobi wenyine basize Nairobi wiviriye kuri yiviriye muri amatungo ye yiviriye mu matungo nuko abantu babyitaga ari wenyine Nairobi ari je nyine no kwasigaye wenyine nasigaye nge nyine none wumva urugendo rwa Migi bwa mbere Nairobi iri ya Sweden
Iria airport Kenya International nibwo bwamenye nyigezo ngenyine uziko na ndababwira nti senda bigenzane hayo afande siza kayizari no ari president wa federation ampa amadorari 300 arambira ati nugira ikibazo uzahamagare nugira inzara uzaje ugiye bakwerekaho wajya muri duty free ward arambira ati ayangaya uzayakoresha habaye ikibazo arangije ama ordre de mission ibiriwo abakinyi bagiye cyaje papuro arambira ati ugize ikibazo uzabaze ntuzatinye kubaza mutima urandye ariko Jire Karisa arambira ati ndakwizeye gise yabikoze nk'umubyeyi afande yabikoze nk'umubyeyi cyane amana ni meze 300 icyo gihe n'ubu waye amana naranayagaruye kigagusetse oye warayagaruye arayabasubije kabisa wasubije abayobozi narayasubije waya guhuba ubu urabyumva cyeje nari naramenya gafaranga unamenye ubwiza bwa usigaye Nairobi baragiye abakinyi bose ubona batabyumva niki ebana yuko ndavugana nakundi nzabaza ururimi icyo gihe byari ikibazo tutabeshanye bana kwidebriya nakwavuga kuri debriya kwidebriya gute oya nigaga mu wambere sekunde turatangira no kukwiga mu cyongereza yego ebana asigaye cyo koze barambira bati ikintu cy'ambere ugicungana n'isaha cungana n'isaha uje ureba kuri tiki haba handitseho gate yego uzaje ureba uti ni gate ni uyishaka uyagarareho mbere y'igihe amasaha yo kubodinga n'iki ariho ntusinzire ntugire gute ntusinzira kazi yako ebana jarike nabaye nk'umusirikare bahansize saa 12 barambwira bati ni gete iyi ni ndagenda nyihagararaho nyicaraho amasankanga impaka saa 3 z'ijoro mbonye abandi batangiye kwinjira nanjye ndagenda ndinjira ubereka tike ebana araho najyaga bakambwira bati oya ntagara ahanga bagahita bamu muntu akanjyana bati wowe urategerereza wumva urwo rugendo sasa navuye Nairobi njaho biti Cairo mu Misiri ndaharimo indies car bana imwe navuye Nairobi ngi Cairo ndaharara mava sambiri za mu gitondo mvi Cairo mu Misiri njaho bita mu Amsterdam ngomba kwamara amasaha 8 nicara kuri airport amasaha 8 jiste ndi kuri gate nta kubuja hari amashopo bara ariko naravugaga nti gese na na gatelefone nta na gatoro cyogeraga nazi wapi iburayi mu mahanga yabandi sa mu Amsterdam wahamagara utebije bwanirwa ahise wahamagara guhamagara ntago bishoboka Vikairo yari umusirikare Vikairo njya mu Amsterdam mamara amasaha 8 ariko nta gusinzira inzara amafaranga bayamaye ko ufite gutaryaga reka nta kuntu nari kujya kugura ibicyo nari kubiga indege yari kumusirikare yari kumurero ururimi ni ikibazo indege yatsiga ibitotsi bikaza utagiye guhunyeza ukavuga uti indege iransika ndi kuri gate naharahicaye impaka amasaha biza kugira biba nk'ibibazo gatoya indege irakererwa gatoya noneho ngewe amasaha hajya abantu bajya Madrid indege kuri gate narindiho abantu bajya I Madrid nta makuru mfite nta kintu wowe bakweretse gate ni gate tuniri kuri ku bantu bavuye barabyo mbonye abandi batangiye kwinjira nange ndagenda ndinjira Ndagenda ndinjira kabisa ibana ngeze mu ndege ndicara ngisanzwe indege narinjiye kabisa indege igiye guhaguruka abarimo ama mikoro baravuga bati umuntu Mugiraneza Jean Baptiste numve ni ijwi ryanjye ndahaguruka umu server azaramfata arambwira ati oya wibeshye igi Madrid ngwino baransohora banjyana kuri gate indege zijya Sweden. Yari Amsterdam. Jire Karisa yari arambwiye ati nugera Sweden kuri airport uzahita uhadusanga. Ebana umuseriveri aranjyana arambwira ati nisa iyi rero byose. Ndahicara amasaha ageze ninjira mu ndege kubw'amahirwe ngera Sweden. Nkimanuka kuri airport nsanga koko baje kumfata. Umwana imyaka 15, 16. Ari nayo voyage ya mbere. Ayo voyage ya mbere. Jari kurwo rugendo rwarampumuye cyane n'amafaranga yabo ndayasubiza amafaranga utebahereza cyane rwose naryaga ibyo mu ndege sinarinzi uko bagura ibiryo nari sinari na umwana wa mama kabisa ewana amafaranga urabahereza gusa cyane rwose ewana nayo ndumva yagiye yakaruye Jire Karisa voyage ya mbere jari kurwo rugendo rwarampumuye cyane n'amafaranga yabo ndayasubiza amafaranga utebahereza cyane rwose naryaga ibyo mu ndege
sinarinzi uko bagura ibiryo nari sinari na umwana wa mama kabisa ewa amafaranga urabahereza gusa cyane rwose ewa nayo ndumva yagiye yagaruye jire karisa yambera umuhamya tuma yo muri test muguma muri Sweden yego okay birumvikana rero yuko umuntu mwamubana nk'iyo story ngiye n'ubwa mbere nyumvishije ntago nari naringeze nyumva iyo histoire ya Migi umuntu afite byinshi afite carrière ndende afite byinshi baragiye acamo Mugiraneza Jean Baptiste we nibuje none ahangaha niburi muto niburi mushyashya wenda utazi ibyo umupira amaguru numwe mu bakinnyi beza muri generation ye twagize hano mu Rwanda tukaba rero turimo turaganira ku rugendo rwe ariko turagenda tunaganira mu kanya none no ku mupira ndumva afite na bagage ihagije yo kubayanagira n'icyo gira inama burya niki gituma bakwita narabibonye sidike nibindi byo ngibyo byo nago byiga mu ishuri na muntu kubwira ngo urugendo rw'indege kuzatiga gutya voyage bwa mbere nge nari mukuru byo kwiyemerana narangije na université ariko ni rwa mbere nk'uru rugendo nk'uwo nguko nanjye nabaga mfite ubwoba nitiraso ndimagine rero uwo mwana wo muri iyo myaka urumva yuko icyo ariko n'icyo bita experience gituma umuntu nyina b'umugabo akaza kugera naho bya bindi wa musore wacu yavuga ngo urugendo rwe urugendo rwe urumva yuko geneye kujya akora ahubwo urugendo rwe kuri aba basore so aho ngaho naho nako twari kuza kugasimbuka wenda twihuta Migi iyi Gosia Cup yaberaga muri Sweden igahuza ibihugu byinshi byerya na hino ku isi u Rwanda rwari rwahitabira hanini kubera permagrene ndumva na nyuma yuko agiye umugabo ntitwongiye gusubirayo niyo wazanye invitation yo kujya muri Gosia Cup Migi muvuyeyo munabonye ama equipe ndumva nibwo haje yakurikiraho ngira ngo ni za Bastian izi zaje kuza ryarize Bastian ni Haruna ni Haruna ba twaragiye dukora test twaze twari tukiri batoya twari dufite passport ziri imyaka 14 15 yego baradushima baravuga bati ariko hano umwana kugira ngo atangire gukora badukoresheje cyane cyane test physique tukina ama match twakinye match zigeze nko kuri 3 ubundi bakajya batwirukansa babaga batwambitse ama machine ahantu hose ugasimbuka bakareba detente yawe kimeze ukajya muri sale bashyizeho ama camera speed bakareba speed imeze gute umuvuduko bimeze gute noneho baratubwira bati ibintu ni sawa muracyari nabatoya noneho mwe muzasubira i Kigali urabiza abazungu niyo ushobora no gutsindwa test ariko niba kubwiye bati watsinzwe akubwira ati nibimeze neza murasubira i Kigali babanze babaye passport byibuze ziri imyaka 18 muze mutangire akazi hano ariko aho ngo birumvikana kuko ntago ntago bari kukurekrita uri munsi imyaka 18 juste niko batubwiye aho byari gusaba ko hari famille yawe yose izana nayo hari okay niko batubwiye Harumagrene rwose yadukoreye twasigaranye nawe ikipe yaragarutse we turasigarana ni nkawe wari agent wacu yego adukorera buri kimwe cyose turangije turagaruka tumaze kugaruka Parumagrene akajya tubwira ati ndabikurikirana ibyanyu ariko nyuma yaho bamwirukaniye ntago twigeze tumenya aho byarengeye byahise bisa nibihagaze ko yaragiye contacte ze nitwazibona kubera rero icyo gihe twari turimo dutegura kandi under 20 imwe yaberaga hano yageze aho nyuma yaho twagiye no mu Budage tukina na ekipe y'Abadage batarengeje imyaka 23 arivuye mu gikombe cy'isingira ngo uyu Tony Cruz kama ni Tony Cruz wa Real twarakinanye ije gimwara wi muri cyane rwose uzabaze abantu n'amafoto ndayafite twarakinanye twakinye match amikari badutsinda 3-1 yego tugira match nziza cyane mukiye n'ikipe y'igihugu y'Ubudage yes yabatari imyaka makuru ya yabatari yarari nyine ndavuganye ko ikipe y'igihugu ariko nyine ni ikipe y'igihugu y'Ubudage eh ikipe y'igihugu y'Ubudage abantu babyibuka neza n'amafoto turayafite none nigeze kubona na Manuel Neuer eh twarakinanye bari ya bose yambaraga 20 kabisa kiri mutoya yambaraga nimero 20 turakina amakipe na aradushima ariko contacte zose bakoranaga na Parumagrene Parumagrene wakaza akatubwira ati bimeze gutya na gutya nyuma yaho rero Parumagrene agende nko nabikubwiye ntago twigeze twongera kugira izindi contacte byabaye nko gutangira bundi bushya noneho twongera kubona amakipe cyangwa kubona amakipe wanze dukora mu teste muri kani under 20 imwe yabereye hano yego siko twakinyemo match 3 zezo mu matsinda match ya mbere match d'ouverture na Mali ninge wabaye man of the match yego nange watsinze igitego gifungura iri ya kani match ya kabiri twakinye na Ghana nayo mba man of the match Ghana ya Andrea Udede nayo ningewe bacagwe nka man of the match wa ma telefone ya Samsung match ya gatatu na Cameroon ni Haruna wabaye man of the match nyuma yaho rero twagize amahirwe make tuvamo nyuma yaho tuviriyemo nabonye
contact nyinshi zirenzenye ariko nk'umuntu wari utaraba amacuwa nabirekeye ekipe yanjye ya PRFC noneho bo bakajya bamitiramo harimo ikipe bitaga Rohavre yo mu Bufaransa iri mu kiciro cya mbere harimo ikipe bitaga Nantes nayo yo mu Bufaransa yadushakaga turi batatu ngiyewe na uzamukunde Elias Baby na Haruna badushaka twese panu bashakaga tugende gukora test cyarimwe twese hakazamo na FC Cologne yo mu Budage yari irimo Podolski niyo yiwani wabo twakinanye twakinanye match nk'ebyiri icyo giye ne mwarakinya rimwe nagiye gukora yo test dukina na match ebyiri muri FC Cologne Cologne namaze ukwese nagiye ngiye banyohereje buri kimwe cyose muri club club irandekura none njya gukora yo test namaze ukwese nkora mba muri hoteli nkakora imyitozo Podolski twarakinanye rwose matches zigeze nko muri ebyiri aho rero niho navuga yuko natangiye kuba amacuwa mubyerekeranye n'umupira nari maze guhura n'abakinnyi bakomeye nari maze kuje kufunguka mu mutwe niko navuga ariko aho hose icyagiye kinangaza n'ukuntu hose wakoraga teste bakakubwira ati ibintu bimeze neza noneho uzagaruka ukagenda ugategereza kugaruka wapi kibaza se ni hehe byapfiriye ni hehe bimeze gute ntibikunde ariko navuga yuko mu byukuri byampaye ubunararibonye cyangwa se byaramfunguye cyane mpitamona yuko football hari icyo yakugeza ya uko mbere migina no turacyumva umukinnyi watsinzwe test burayi ni ikibazo ni kihe ni uko muwa mwarakuriye ubuzima bugoye cyangwa juste ngewe ikintu nabonye kibitera iterwa n'uburyo watojwe imitegurire ushobora kuba ukina muri club hano mu Rwanda club uburyo wenda abatoza banyu babategura niki condition physique cyane cyane abakinnyi nka bo mu Rwanda dutsindwa na condition physique usanga technique ma umuntu ari for ariko condition physique ugasanga ni ibibazo kuko bagushyiraho ama machine areba umuvuduko wawe areba igiha cyawe ibintu nk'ibyo ugasanga rero abakinnyi bo mu Rwanda benshi ntago bakunda kwiruka amakipe yose nanyuzemo iyo byageraga kuwa mbere kenshi yabagari condition physique yabagari imyitozo ya physique ugasanga abakinnyi benshi kuko bazi ko kuwa mbere ari ukwiruka barasibye bashatse impamvu abandi akaza niba muri bwiruke iminota 30 nko muri APR twagiraga test hari test muri se yaduaga wirukaga kiriya kibuga cyo ku mahoro cyose urakimona uko kimeze round imwe wayirukaga umunota utageze none ukiruka amaturu 8 abayishoboye n'imbarwa barabizi bose abayishoboye ngira ngo ni ngiye na umborenga nabandi nkawe na Savio ngira ngo abandi bose baratsindwa umuntu akiruka ituri imwe urumva buri ku muvuduko wo hejuru bikanga kabisa umuntu akicara agakuramo inkweto urumva rero iyo wamenyereye ibintu nk'ibyo ukajya gukora test nk'ariya bakagukubita physique nk'iyo tarabimenyereye ibintu byose n'ukwitoza n'akamenyero uvuye koronye rero mva Cologne ngaruka hano Kigali nibwo nari ndimo nsoza amasezerano ya APR noneho bahita banyongera nkomezanya na APR Cologne ko ari watsinze cyangwa witwaye neza switch yabayiye nta ni communication itarakozwe niki no muri aho handi nagiye nkubwira mbere nko mu France Suède ho kabisa nakoraga imyitozo nange nkabona ameze neza nkabona ndi ku rwego rwiza ariko tuvugishije kuri nko muri FC Cologne nagiyeho mu gihe cy'ubukonje konje bukabije cyane hahandi urambura ibiganza ukumva byanze kabisa amanuka ambara godi ukabona amanu ntago arambuka eba no gutera pass byabaga ari ikibazo urumva ko nkaho ngaho kabisa ntago nigeze nkora neza nange ndabizi ndabyumvamo naje mvuga nti aba bantu barambeshye ariko nange byari byaranze nabwo byagenze neza nacunganaga nuko igihe kigera ngo nitahire hari ubukonje buteye ubwoba birumvikana okay so ni Mugiraneza rero turimo tuganira ubwo wenda hahise hazamo ako kantu ka Gofia Cup tuca no muri ayo ma equipe wagiye ujya gukoramo igeragezwa ariko Migi reka dusubire inyuma gatoya bajya kukubona ujya kujya muri Gofia Cup wari ukiri mu equipe ya La Jeunesse ndumva nari nyiri mu kipe ya La Jeunesse nari so ujya muri APR rero mukanyu na ikomojeho gatoya wagiye ubona amayo mahirwe yo gukora ageragezwa hirya no hino ariko wagiye muri APR uvuye mu kipe ya Kiyovu Sport nibyo so waje kujya muri Kiyovu gute waje kuva muri Kiyovu ujya muri APR gute juste nko nabigutangarije nkizamuka mu kiciro cya mbere muri La Jeunesse ndakinye sezimwe gusa afande kabarebe
yari umuntu ukurikirana umupira sinari nanamuzi ntago nari nzi ko akurikirana iby'umupira yego noneho seze imwe kirangira urumva na experience yari itameze neza nari naragira experience nk'umuntu waruvuye mu kiciro cya kabiri nibwo nakubwiye yuko bahise bampamagara bambwira ko ngomba kujya muri aperi njyewe na murumuna wayishimwe nyakwigendera Rambere wari umuzamu wacu ariko ndebye abantu bari barimo n'ukuntu nari ntangiye icyo giye kujya mpamagarwa mu ikipe y'igihugu nkagenda ariko bakanyera imina harimo ba Manfred bakina kuri gatandatu rimwe na rimwe sibo Abdul akakina kandi nkabona nabakinnyi bameze neza mu abantu wafanaga nawe cyane abona umwanya ntazawubona president wanje uwa wara jeunesse wo bitaga Boniface yaraje aranyicaza nyumvisha uburyo APR yakoze ibe ibikenewe byose ngomba kujya muri la jeunesse muri APR kandi nawe yabyishimiye ariko nk'umubyeyi wanje naramwegereye ndamubwira nti president ntago ndagira experience ntago najya muri APR ngo nzabone umwanya ibyiza nabanza nkakora kugira ngo nzajye mu meze neza ntago yabyumvishe ariko kubw'amahirwe nza kwivuganira na afande James Kabarebe yarampamagaye arambwira ati twabonye uri umwana mwiza uri umukinnyi mwiza ikinyabupfura n'isaho uritanga mu kibuga turashaka kuza muri APR ndamubwira na afande APR ni ikipe nkunda ni ikipe nakuze mfana mbona itwara ibikombe nange byanshimisha ariko nibwo nyiva mu kiciro cya kabiri ntago nahita nza muri APR kuko umwanya sinawubona abantu barimo bose no mu ikipe y'igihugu nibo batuma nakina barancaza aranyumvira arambwira ati ntacyo ari kumenye ukuri mu bantu dukurikirana aranyumvira ubwo rero byakomeje gutyo nange nabonaga revo itangiye gusa najya hejuru kandi noneho nkunda Kiyovu kuko urumva nabaye umuramaseri muri Kiyovu byose nakuze ndeba Kiyovu biza kuba amahirwe muri icyo gihe twari turi mu biruhuko sezo ya mbere irangiye nza kubona umuyobozi wa Kiyovu Sport wo bitaga Mudi nawe ngira ngo yarapfuye abazi Kiyovu baramuzi byumvore byumvore Mudi yaraje ansanga kuri alimentation ari ya twabaga duhagaze niho twari dufite kintu gisa n'irigara twe na barwaka nabyo twamenye kuri alimentation yari yawe nayo baga iyi alimentation ya Migi ari ku busi yanjye bizi byore no ubwo araza aransanga mu masaha ni mugoroba arambira ati Migi abayovu bakuntumyeho yego abayovu bambiye yuko bifuza ko uza gukinira Kiyovu kandi barabizi kwikunda none wowe urabyumvute n'ubutumwa bwawe nabuzanye la jeunesse imyaka yose twakinye nitwahembwaga iki gihe wari utarabona sarani urumva nge nagiraga amahirwe yo guhamagarwa mu ikipe y'igihugu nkajya kubafasha imyitozo bakanyera imina ariko uwo bahamagaraga wese yani amafaranga y'imyitozo yari amadorari 300 bara kwera iminaga bakaguha amadorari 300 y'imyitozo kuwahamagarwaga wese ayo ntabwo ariko yazanaga yo ngo yasubize meri iki yatangiye gukerebuka ari nari mvuye iburayi urumva nari naravuye iburayi narakoze ku nagiye APR yampaye amayero 400 ya Fred Emission njya mu Budage banyohereje kwa uriya muzungu nyirira Garete yego arandagenda bampa amayero 400 ngo yo ya Fred Emission urumva amayero n'ubwa mbere nari nyafashe nari nangiye kumenya agafaranga uko kameze noneho nabo FC Cologne mu kugaruka i Kigali bampaye amayero 1000 ariko banza bari bagushima bampaye amayero 1000 bampa na materieli zose kuva kuri Godio ibintu byose niki kuko njyewe bari bamamagaye muri nationali yagomba kujya gukina na Côte d'Ivoire njyewe nabasanze muri Côte d'Ivoire nago navuye mu Budage nzi Kigali nagiye mbasanga muri Côte d'Ivoire arutangiye kumenyera nari maze kumenyera cyane okay Kiyovu iraje rero twe twajya tunaguhemba ariko arutarabona salary horaho nta salary abantu rwose babyumva ebana barabizi nta salary Yves Rwasamarizi ni wari umutoza wacu keretse kugira nk'akabazo kamubwira uti coach abimeze gutya akaguha 5000 ufite ikibazo ariko ubundi buri wa gatanu kwabaga buri wese yandikiwe chapati eshatu n'igikombe cy'igikoma niyo yari récupération gize twakoreraga kwa kadafisidi kurabizi vendredi n'umukinnyi udakora tize yarazaga twabaga twandikiwe turangije tize yari récupération ya la jeunesse chapati eshatu n'igikombe cy'igikoma twabinyweraga kuri restaurant yo kwa docteur Nuhu uyo muri national meze mukina muri premier division musi yatapiruje la jeunesse yari muri premier division cyane rwose muri vendredi ubwo nicyo wabonaga boni yarazaga president yabaje vendredi agahita siga 2023 récupération ubwo wakoze tize wese
chapati yari 50 ukabuzi ko ufitemo chapati 3 zawe n'igikombe cy'igikoma recuperation y'abantu bakishima cyane. Okay, Kiyovu yaje rero titwego tuzaya tuguhemba. Kiyovu baraje barambwira ati Migi rwose turakwifuza abayuvu bakuntumyeho tuzajya tuguhemba. Urumva umushahara w'ibihumbi 30 niwo banangije muri Kiyovu. Ariko nanone nareba ku bantu bakina ku mwanya wanjye. Recruitment bampaye 70,000. Yampaye 70,000 yazanye urupapuro rw'ikaye n'ikaramu arambwira ati dusinyira ahangaha akanaga faranga ka uri bube ukoresha muri iminsi ampa 70,000 nsinye imyaka 2 nasinye ku rupapuro rw'ikaye ndandika ndasinya kana ya recruitment mujye uyandikisha miliyoni bampaye 70,000 bampaye 70,000 kabisa 70,000 yarikirwa mu bayo bose barabizi bampaye 70,000 tunayarira mandazi na barwakari yatuyanywera amafanta mama wanje ntabyo yamenye ko bagwaye agafaranga ubwo ndamusinyira maze kumusinyira ambwira ko bazajya bamemba 30,000 ariko nanone njya gusinya nabanje kureya kuri avenir yanjye areba Kiyovu kuko nari icyo giye nari imaze kujya gatandatu Parma Grene yaje kumindura umwanya kira gatandatu niwe wakubonye mu bushobozi bwo gukina gatatu mu kibuga niwe wanshyize gatandatu kuva icyo giye kabisa ndeba ku mwanya Kiyovu gatandatu icyo giye hakinagaho wa muzahirwa bitaga Enzo nibo mwize akazahirwa kari gakomeye cyane kagufi ndavuga uyu nguyu uhitwahangana ebana mita nsinya ntazu yaje bagenda njya muri Kiyovu mu byukuri Kiyovu nayisinyiye imyaka 2 nayigiriyemo ibihe byiza cyane nayigiriyemo ibihe byiza kuko niyo yatumye ngaragara nagiye njya muri Kiyovu ndakora cyane nakundaga gukora imyitozo yanjye Kiyovu yari irimo Kagere Medi namusanzemo kapiteni wacu yari Mutarambirwa Jabir harimo Bizimana Didier yasohotse muri APR yari yavuye muri Mukuru icyo gihe aza harimo babagumaho wa misi yari Kiyovu ikomeye cyane ariko kubera gukora nta mukino numwe muri Kiyovu nigeze nicara nagenda akora cyane naranatsindaga ndibuka ari igitego natsinze sidike nk'umufana wa Kiyovu arakibuka ntiyakibagirwa mu gikombe cy'amahoro i Musanze dukina na Marine nyitsinda igitego cy'umutwe ku munota wa nyuma bitera induru barasa hejuru amasasu abafana ba Kiyovu bashaka gutuka abasirikare amasasu niyo yarangije iyo match bararashe nangira nagarukiye ahantu bita kuri apikiri mu bararashe buri wese akinzira ye barashe hejuru buri wese akinzira ye afande niba ari afande filime arwana na kocha hari bafatana mu mashati ibintu nk'ibyo kubera ibintu by'umujinya n'iki ariko ndakubwije kuri abakiyovu basagariye bavuga amagambo basagariye abasirikare tumaze kubatsinda bajya kugira ndakubwize ukuri bushe ya Kiswahili haburaga iminota 5 ngo match irangire buri wese yaciyukwe amasasu yaravuze twese abakinyi buri wese acukwenye nazamutse naziyonje baza kutugarura baraduturisha baravuga bati dukina iminota 5 yari isigaye irarangira match irarangira irarangira ariko match yanshyize ku isoko cyane ni match twakinnye na Atraco yego igitarama muhanga yari demi finali y'igikombe cy'amahoro Atraco yabakabagambe yatozwaga na Maremu Jamari yego twakinnye match iteye ubwoba turakina ebana biba kimwe match irangira ari kimwe tuza gukina match yo kuyisubiramo ku mahoro iyo match nagize match nziza cyane ku buryo match yanarangiye nataye ubwenge siti kurabyibuka nataye ubwenge match irangira abari baraho hafi bari kumbwira bati aho nagaruriye ubwenge ndi mu rugo iwacu kumumena mbona bampaye amabombo warabaye iki jiste na azamutse gutera umutwe ngongana na ganje yego ganje amubita umutwe noneho ngwa nabi icyo byo nibyo mperuka mukanya rero ngira ngo uraza reka twemere tuguce mu ijambo gatoya hasome no kumazi Mugiraneza Jean Baptiste niwe turimo turaganira turagaruka rero saa sita ziruzuye dufite umwanya akomeza duciremo urugendo uruni rwo rugendo nyarwo cyane rwa rugendo rwabanye ginyonza atubwira ngo rugendo ejo bundi tore binahuranye ko yakoze kuri Tony Cruz Tony Cruz umwana wo kurugarika bahuriye uru ni urugendo rwe kabisa Mugiraneza reka rero tuze mu kanya ndabona n'ubutumwa benshi mwagiye mumushimira uko arimo kugenda abaganiriza migazi kuganira